Ngiye, mfite kujya ku kazi. Okay. Okay. Merry Christmas, Jack. Noheli nziza, Jack. Noheli nziza. Yeah. Ya. Merry Christmas, Jack. Noheli nziza, Jack. Kubwira ngo ni Noheli nziza, wapinga Noheli, yipinga ibintu bya Père Noheli twarabonye kuva ari umwana. Dore nguyu, uyu niwe wahakinze cya kigo gishinzwe gukurikirana iby'ikirere, iby'ibihinduka ry'ikirere n'ubutaka n'iki byose muri rusange. Abahakinze niwe watanze amerekezo y'ahantu Père Noheli bamusanze. Bavuze ngo niwe bakwiye guheraho rero bamenya kila kitu cy'abashimuse Père Noheli. Kandi gushimuta Père Noheli ntabwo Noheli yaba ikibaye, kandi ariwe Papa Noheli, ariwe nyiri Noheli. Aza hano, ageze hano abona bamuzengurutse. Arebye mu nzu ye hari abandi yahabonye. Sike do nambara nagano kwinjira kumbe harimo abasirikare, kubita amashanyarazi. Uyu nguyu rebe rebye hano arikanga, turashize yo babizi, ndagiye. Ni umurara, ni umurara, bakubitana amashanyarazi arikanga. Ho! Amazina nyakuri bamwita Chris Evans. Rebe no basirikare arakubita ngo FBI yamuhaye akazi, arakanga. Rebe. Ho, ho. Yeah. Bavayo bakubitisha amashanyarazi, n'uyu nguyu amutamo ahita acomoka. Ni amashanyarazi ari kubana abantu akabagira nk'ibiti. Turashize. Ndabizi ndimanukiye. Mwibuke muri Avengers cyangwa se Captain America, Fantastic Four, Gifted. Rebe umusore acaho, acaho. Ghosted yaragakinnye. The Grey Man, uyu mugabo ni icyamamare, we nta nubwo twamutindaho. Rebe simbukira hano, abuze gato parika hano. Bararabasha bari gushaka uno musore watumye Père Noheli ashimutwa. Ewana, ndabahubutse tu, ndabahubutse. Arabahubutse ahita aza hano, ewana. Hi, Jack. Bite, Jack? Bahise bamukubita amashanyarazi. Bite, Jack? Dore nguyu.